Yesu nashimwe mene data nshuti yo musaraba ikanogere kwifuriza amahoro y'Imana aruta y'umuntu yasaba nayo yavuga hari zaburi nahoze nsoma ijana na cumi na rimwe murongo wa mbere n'uwa kabiri haravuga ngo mushime Imana cyangwa mushime Uwiteka mumwamamaze mushimishe imitima yanyu yose mumushimire mu ikoraniro ry'abera no mu materaniro yabo kubw'imirimo ikomeye yakoze mbese ni ibintu bikomeye uvuga ngo hari ibintu buri Imana yakoze wowe uzi ngo ibyo yakoze n'ibyuzi kubera ko Imana yakoze ibirenze ibyo turi gutekereza Imana yakoze ibintu binini hari igihe dutekereza ngo ibyo yakoze ni bira bintu bitekereza bitoya nini kosa rikomeye yutekereje ko Imana ubu ngubu ari bwo yize kugukunda kandi yaragukunze utanakijijwe utanze no gusenga ubu noneho nibwo iziga kukwanga waruzi ko uri n'umunyabyaha Imana yagukurikirana akakureba uri umunyabyaha utazi iyo biva niyo bijya ariko Imana yakukunze ikakurinda kugeza ubwo udapfa ngo ubigwemo ubu maze kumenya ukuri maze kumenya ko Imana ari umubyeyi wawe kugira ngo ubashe kubona ishimwe rikomeye ku buzima bwawe kuko kumenya ibikurikira icya mbere ushaka kugira ngo bikorohere gushima Imana uzabanze uyishime ukwiri Imana imeze ite uyishimire imbabazi zayo urukundo rwayo ineza yayo uyishimire kitagipfa ushimire kidasaza kitibagirwa kitakumvira ubusa mbese urebe ibintu byiza byose by'Imana uyishimire ikimana ibicyo kandi iryo shimu uzarisangira n'abakuru n'ibizima n'ubundi buhora babivuga nurangiza wongere ushime Imana icyo uri cyo mu Mana ntabwo ari icyo ufite mu Mana ahubwo ni icyo uri cyo mu Mana buriya nabonye ijambo rya Mugarati ya Paul yigeze yandika avuga ngo umwana ukiri muto ngo yatarakura ngo ntatandukanira n'imbata kubera ko batarakura ngo nubwo ibintu byose byo mu rugo rwari ibye ngari ko kubera imyaka afite abameze nk'umukozi wo mu rugo nk'imbatiraho aho kagenda kura amenya uburenganzira bwe umuntu ukuze mu mwuka rero kizamukubwira nuko amenya icyo ari cyo mu Mana kuruta icyo afite no kuvuga ngo umwana w'umukuru w'igihugu ikintu kimukomeje ni icyo ari cyo kuri president republika cyangwa se umwami w'igihugu mu gihe wowe utagira na telefone utabona naho ucumuhamagara hari umwana uri muri urugo rugo hari umwana urinzwe naho yigakarindwa arinka nkuko sarindwa uwo mwana rero uko agenda kuragenda n'iki cyari cyo yakiri muto ari bebe ibyo abona abona ari nka filime ariko uko akura yagamenya amahirwe yagize yo kugira se ukomeye nawe niba uri mukuru mu mwuka uzi niba uzamenya icyo uri cyo kikunezeze kuruta icyo ufite yuri umwana rero wowe yuri umwana wigira umugaragu mu rugo rw'iwanyu ukumva wabwira ngo baguhe ibintu ngo byerekane ngo baguhe ibintu ariko ukwiye kunezezwa n'ikimana n'icyo uri cyo mu Mana n'icyo uri cyo rero icyo uri cyo mu Mana nuko Imana yakugize umwana wayo ibi ni byo byonyine reba ukuntu bihenze reba kumva Imana yo mu ijuru ikwemera uzi ko n'igihe abyewe batakwemera imiryango ntikwemere noneho Imana iremye ijuru ikarema n'isi n'inyenyeri n'izuba ikavuga ngo ndakwemera warangiza ntubiha agaciro kandi nta kibisimbura icya gatatu rero ni ugushima Imana ku bintu bitoya ni ukuvuga ngo impamvu myise bito muri ibyo bintu bito nibyo binini ariko usanga kumenya ko kubuhumeka ntabwo uzi ukuntu bingana n'ukuntu bihenda kuba uriho byonyine wagombye kuba ari ishimwe rinini ritubutse ariko uragenda ukavuga ko ntacyo ushima ko nta n'icyo ufite ushima kubera ko uri umwana ariko umuntu mukuru mu mwuka ajya amenya icyo ari cyo mu Mana kikamutera umunezero
rekareho ne gutinda ariko nkubwire ngo icyo turi cyo kiruta icyo dufite kuko umurimbyi yavuze ngo mfite umugabane mu ijuru ndashaka kukubwira ko rero turuta bisi kuko abisi bari wabo twebwe ntituragi wacu twebwe turabagenzi nabimukira turabasuhuke muri isi ya none nuba mukuru eba mu bwana ubu umuntu mukuru umenye imana umenye agaciro imana aguhaye ukuri imana igumishe mu izina rya Yesu amen ameza yanjye ayategura neza uwambikura byo aranimisha mu cyimbo cy'ivu asiga amavuta ambiki urugingo bw'iteka ameza yanjye ayategura neza uwambikura byo aranimisha mu cyimbo cy'ivu asiga amavuta